Utindaho gake se? Ubu nari nkudepashije ko njyewe mafite gahunda nyinshi. Erega Slay King, si ubwa mbere duhuye, kuva na kera nari mbazi. Ariko abantu biterera mu mazi nk'isazi ntibabura. Ubu usa nkawe wacyana we cy'urutwe, ubu uje uvuye. Nimba ndi mubi, ibyo tubyirengagiza, ariko kuba ingurube ari mbi ntibiyibuza gukundwa n'abantu benshi. Wintega iminsi. Kuba ingurube ikundwa, ibyo ndabizi, ariko se igihe mpuriye he n'ingurube? Simvuze ko uri ingurube, ariko uri murumuna wayo. Gusa ikigutwaye umutima kigutwara n'agatwe. Ariko se wacyana we cy'urutwe runini, nk'uko chéri wanjye abivuze, ubundi uri kumubaza iki? Uyu ubuse namubaza iki? Reka ngiye kumutira inkweto, nabwo nazitira ubumansuzi ko nta n'icyo ashigaje. Umva wacyana wowe, wintega iminsi. Sindi nyoko, sindi na nyogosenge, nta nubwo ndi na nyogokuru, sindi na bashiki bawe babandi mwavukiye icyarimwe. Umva wa mukobwa we, sinkuzi nanjye naguze. Cyakuze mu Kinyarwanda baravuga ngo inkware y'ikijuju yivuruguta mu muhigo wayo. Kanigendere. Are you sure, Emmanuel?